Igatsinda zanganya amanota 61. Zinganyije uko ari eshatu. Ariko APR yahita igitwara. Nageraga na Kiyovu APR irangije. irusha Rayon ibitego bingahe? Ku bitego izigamye, Rayon izigamye 15 niba nibuka neza. 17. 17. Mu gihe Rayon izigamye APR izigamye 25. 25. Harimo byinshi. hafi ibitego 8. Ubwo byasaba ko Rayon itsinda nk'ibitego 8-0. Cyangwa 9. Tubare 8. Ni 20 na Sunrise yabuze prime. Tubare 8. Izindi 10. Tubare 8. Ntabwo bishoboka, ntabwo Rayon Sports yatsinda Sunrise 10. Igishoboka ni uko APR Na Kiyovu zatakaza zombi. Kiyovu irarusha Rayon bingahe? Ah, Kiyovu yabanza uyireke. Ibitego se ntabwo Kiyovu yirusha. Sport ntabwo izigamye byinshi kurenza Rayon Sport. Izigamye 15. Bivuga ko Kiyovu Rayon inganyije, 12. Rayon igatsinda, Rayon yajya imbere ya Kiyovu. Yego. Cyane. Dore rero sanari igiye guto aho ku gikombe, ahubwo Mugarura yari yabivumbuye kuko Rayon Sports itwaye shampiyona. Nakubwiraga. Birahindutse Nyarugenge, turajya hehe? Turi ko itwaye shampiyona, muragira mute? Na Rayon Sports zose zizatsindwa. Gorilla yarashe. Yarashe Murera. Yarashe Rayon. Gorilla yari igaragaye Kiyovu, Kiyovu iratakamba. Baranganye. Gorilla yarasa APR, yarasa APR, Kiyovu ikanganya na Rutsiro, Rutsiro irarwanira kutamanuka. Murera ikaba yitsindiye nk'igitego 1-0 Nyagatare. Rayon Sports igahita itwara igikombe. Karabaye, ibintu birahinduka. Nibyo rero nakubwiraga ko aho hose ni ukuvuga ngo duplicate Muhanga ni Nyagatare. Odds iri kwa APR. Kwizigira n'ujya uvuga ngo ngiye mu nkunda imibare. Igiye mu ndimi. Nibyo mpamvu nyine, niyo mpamvu nakubwiraga. Imibare. Niyo mpamvu nakubwiraga ngo tureke kuvuhegamira ngo Ya mibare ya Kwizigira nanjye nayo. Reka tujye mu mibare. Nimusubiremo muri Kandi Rayon Sports Irakijyana. Rigani, Rayon Sports kuva kera habura journée nk'10 bayikuye ku gikombe, buri gihe bakayikura. Reka garuka kisesekamo. Ikisesekamo. Hagati kazagiye. Ubu wasanga Rayon Sports yibera kaga yisesetse ku munsi wa nyuma. Gorilla. Ariko- Gorilla, Gorilla. Haji nibwo agiye gukora operasiyo mu mujyi atari ategerejwe, itari yananatekerejwe before Haji. Ejo si kuwa gatanu, umugabo bita Fata ku Mavuta nawe yicaye mu ntebe. Baba we. Se ndamwicaza ku iyihe ntebera? Fata ku Mavuta arahera mu rugo rw'imikino, akomereze muri Vasasi. Ariko Haji ateye Umuntu bita Fata ku Mavuta azaba yicaye hariya Rugaju yicaye, kuko ngomba kumubaza ibibazo mureba mu maso. Kristo Tureba Imana. biriya bintu byizanye mu za operasiyo zo gusesengura bya muzika. Agomba kuzana operasiyo isesengura Gorilla. Mugaragu, urashaka kumbwa ko Rayon Sports gifite amahirwe ku gikombe cya Kandi shampiyona? nakubwiye ngo duplicate. Rayon Sport irimo. Duplicate izaba iri Muhanga ni Nyagatare. Gukubitwa kwa APR, ku mwanya kwa Kiyovu, Rayon Sports iratwara shampiyona. Ego. Direct. Reka da. Kaba ahubwo abo rero Noneho Noneho usa nkaho utabyemera. Oya, umva wereke. Nibwo nemeye Gorilla. Noneho ahandi hantu, oya. Uzi ko iba umupolisi wa shampiyona. Umva ikindi kintu cyo gutekerezaho. Sunrise iri kwitegura Kiyovu, ikoze rokare y'iminsi 4, telefone barazitwaye. Match barateguye, bagiye kubaha amata, babarinda bya binywaji bya hariya hirya. Match baraza barayikubise, ntivuyeho, hajemo zagarazagara. Ati ntabwo Kandi bari kwitegura nde? Myitozo. Murera. Murera, ukibaza Ubwo Murera ntiyabakubaganyije. Ibintu mu minsi 15 biranze. Wateguye Kiyovu niyonka byose no hejuru byose. Urakubise, urarimbuye, utubye hasi nyuma y'umunsi umwe uyikubise. Yesu we. Hahise haza amakuru na Ariko zagaragara. Murera ntiyashyizemo umwiryane urwara ruvuya. Iyo si Murera. Murera Iri gutegura umukino wayo. Murera isigaye ikora ibintu byayo bucece, abantu batabizi. Murera aho ibera mbi yarangaje abantu, abantu twese turarangara. Rigani, twari turi kumwe Nyagatare. Iraturangaza. Wabonye abantu bo muri Rayon bangahe hariya kuri la match? Ariko mbabwire ikintu kizatuma None bari hanze ya mbabwire stade. ikintu kizatuma hari ingingo atababarirwa. Niba Rayon Sports yaratsinzwe na Gorilla, uzi ko Rayon Sports yakabaye iyoboye urutonde rwa shampiyona as we are speaking now? Cyane cyane. Uzi ko Rayon Sports yakabaye Kuba ifite 61. Ibarusha. Inota rimwe. Yesu. Ubu bari kubirusha. Haji watsinze Rayon y'abavandimwe, Rayon wabayemo, APR iri imbere yawe, ngaho tuzarebe. So nubu rega twari Ndabibutsa yuko abayobozi ba APR bazaba baje guterura igikombe. Cyane. Ariko reka mbabwire, iyi shampiyona APR yarayitwaye. Twashyushya, twashyashyariza, APR yatwaye shampiyona. Gorilla irabirya. Ngewe Gorilla. Gorilla irawunywa, ibitego irabirya, bireke. APR. General azamanuka muri stade aje guterura igikombe, bamubwira ngo wowe urirega ngo uramwima igikombe wowe, ikipe za abana bamureba hejuru hariya. Ku mahirwe Abawe. Ku mahirwe APR irazirusha, ariko ntiragitwara. Izagitwara. Oya, byo abafana ba APR. Oya, wiyobya. Reka nkwereke. Vuga ngo Kandi muri kuntera ubwoba mugatuma vuga ngo amakipe atatu agihanganiye, APR izirusha amahirwe. Dusengerereyo. Ariko riga tumanuke mu kibuga, Tarisisi ntumuzi? Simewe bimeze bite? Simewe umuzi? Bamwita Nshimiyimana Uwo Tarasisi. bita Adega Adeshora. Ku ruhande ku moso ye. Simeo. Simeo. Yesu we. Wa mugabo, tugiye mu kibuga tukavuga ngo umupira Gorilla yatsinda APR, ishobora gutsinda APR. Birashoboka. Kimwe n'uko APR yatsinda Gorilla. APR yanayitsinda. Ubijyanye n'abakinnyi. Shyiramo Kadurumasi ku ruhande rw'iburyo, uburyo kirukanka. Noneho médiane rero ya Gorilla, rimwe muri médiane ziri underrated, ariko ugiye kureba mu kibuga ziri fort, Tarisisi ndetse na Simeo. Simeo noneho. Simeo. Simeo. Simeo niyigisha abareba. Opponent bagiye guhura amaze seze ebyiri babwira ati: "Haji, watubari uwo mukinnyi ukamuduha." Opponent ubu tuvuga ni APR. Bavuga ati: "Uwo mukinnyi ko twamukunze iyi saison ya gatatu, wamuduhaye?" Haji yarababwiye ati: "Negative, ntibishoboka." Central defense irimo bande mugara ya yindi izahagarika APR? Ni ukuvuga ngo n'izamu rya Gorilla. Central defense cyangwa se n'umuzamu byibura. Ndashaka kumenya umuntu umwe uri mu bwugarizi cyangwa nimero 6. Umuzamu wakoresha uno mukinnyi, uno muzamu Arnold, uno muzamu w'umunyamahanga witwa Arnold. Arnold agiye kugira izina rikomeye mu mujyi. Arnold uzatangura imipira ya APR. Arnold agiye kumenyekana. Mwabonye Amuzi ko Gorilla yaterewe 3-1. Wabonye flyer ya Gorilla? Warayibonye? Ni flyer ikanga buri muntu wese agatitira. Flyer ya Gorilla warayibonye? Iyo Gorilla yatangiye kugenda ihamagara abantu ati ariko njye sinabibabwiye ibyo Fata ku Mavuta ejo yambwiye? Numiwe. Yarampamagara, arambwira ati: "Ariko kuki Gorilla mushaka buri gihe kwigira agafu k'imvuga rimwe?" Ati: "Si ibyo mwari mwavuze kuri match ya Rayon Sport ngo ni murumuna wanyu tukayirasa?" Ati: "Ubuze APR ifite iyihe garantie?" Ati: "Yishinganishije." Ubutumwa bwawe, Medi, ntabubonye, turabugarukaho. Kiyovu iracyakubita, iracyagerageza abawe, ariko mana we. Nabubwiye bwana Rugari. Ariko Kiyovu wibuke ko ihura n'ikipe ya Rutsiro. Rutsiro nayo yaje yakaniye Reka iherutse mbabwire rero. kwisasira. Mureri irimo. Rutsiro. The axe irimo Shimimana Emmanuel wundi bita Kabange, agakinana na Sengimana Richard. Tinda kuri Wa Gorilla mutipe muremure. irakomeye. Richard w'ibigango. Ndamureba. Muremure, ni ukuvuga ngo ntuzane ibintu Azahita amira ifi n'inkoko ya Nick. Biriya bintu amaze iminsi No, yitsindishwa ibitego by'umutwe w'inshuti y'inosa yibagiwe. Kabange azwiho gukina ikintu cyitwa dirty game, kugushandika udusheviya, dukandagira, gushondashonda hariya, kumukora umupira bikaza Cyakora kugorana. nshuti y'inosa. Ariko Cyokora ejo bati: "Nta cyizere dufitiye Haji." Cyokora nshuti y'inosa. Ati: "Haji yiryamiye." Cyokora forme nshuti y'inosa ari. Ati: "Yiryamiye muri Ferwafa." Nshuti y'inosa. Ati: "Ntababyize." Umuntu utwara ingingo yarambwiye ngo ngunda nshuti y'inosa, ni umwe mu bataka nanezezwa no gutunga. Ntangiye kubona ko nshuti ari umuhanga. Nabonye n'impamvu yagiye no hanze. Nshuti Innocent ni umuhanga, afite amadéplacement. Man, Ikintu cyagoye, ikintu cyari cyaragoye inshuti inshuti. mwiza, azi ubwenge. Wabonye igitego yatsinze Kiyovu Sport? Nanjye kugira ngo nageze ngo ugiye kumbaza ngo wabonye umwana atereta. Uzi umwana atereta? Ibyo nawe uzanye. Umva nawe. Oya, mbonye ukuntu nyine utangaye mu maso, hari ukuntu usoma mu maso umuntu. Nzi ko ugiye kuvuga uriya mwana w'inzobe yiterekera abawe. Ko turi kureba ubusesenguzi bwo mu kibuga. Reka, nibyo byose biba ari ingenzi. Uhise ujya hanze y'ikibuga. Byose biba ari ingenzi. Amakuru hanze y'ikibuga si Amakuru hanze y'ikibuga. Guma kuri kandanda. Icyo uretse kujya hanze icyo y'ikibuga. twarimo tuvuga, Nshuti Innocent ni umuhanga. Ikibazo rero yaragiye ni ukwitakariza icyizere na condition physique Cyane zari umuhanga kabisa. Condition physique zari zaragabanutse, ndetse akaza kwitakariza Ubu ngubu muri icyizere. APR Ariko urabona yuko déplacement maze muri Mugunga bwo gukina. asa niwe ari noneho yafashe intebe y'abasimbura, ariko nshuti Araniyakira. Ni umwataka usigaye. Innocent araryoshye. Confidence imbere y'izamu kandi Urufunguzo rw'umukino wa APR na Gorilla ruri hagati muri médiane, iriya médiane. Kwa Casemiro na Ruboneka Rukundo. Ntabwo ruri ku isimu, ruri mu kibuga. Twe turi kuri tapis vert. Abantu rero baba bazana ibihuha bajya babireka, ngo match ngo ziba zararangiye, ibiba byararangiye Rayon Sport baratsinze muri Riga, numva nkubwire. Ibyo abantu bavugaga ngo Rayon Sport ngo ni Uvuga ko ikipe ifite byarangiye ngo na iri he? Gorilla niyo bateta tumoja. Rigani, umva nkubwire. Kiracyahari. Iyi journée ya nyuma, ngewe nakomeje kubivuga, iyi journée ya nyuma. Reka twumve Ruvuyanga. Ruvuyanga, ngewe sinshaka kuvuga ibintu bya speculation byo guca hejuru, kuko hari amakuru amwe n'amwe turusha abantu bajya bemera umuntu. Hari amakuru amwe n'amwe indani umuntu aba yaragiye agakurura akaba yaryamanye erura. Amakuru ameze gute? Journée ya nyuma imeze ite i Nyarugenge? Niwe muntu uyisobanukiwe wenyine. Journée ya nyuma irakomeye. Imeze ite? Journée ya nyuma ahantu ikomereye mu myaka itandukanye n'imyaka yagiye itambuka cyangwa na zatambutse. Aho journée ya nyuma, icya mbere, nta muntu uzi ko azatwara igikombe, niyo ikomereye hano hambere. Icya kabiri, hamanutse umwe. Undi nta ntiwari bane wamenye. Muri bane ba nyuma bakurikiye umwe wamanutse. Bamwe muri bo bazaba bahura n'abashaka igikombe. Cyakora iyo ni ingingo ikomeye. Urimo urabyumva ahantu ijuru ikomereye. Kuko urumva nk'iyo Rutsiro tuvuga ngo Kiyovu izapfa gutsinda, Kiyovu iri kuvuga Rutsiro izakina match y'ubuzima bwayo, ni do or die. Ikeneye gutsinda kandi ejo bundi yarashe AS Kigali. Yateguwe, yakorewe rokare, yakubiwe prime. Ibyo byakorewe kuri AS Kigali. Mani kandi Rutsiro iragoye. Uzi ko Rayon Sports yatsinze 2 bigoranye cyane. Nk'ubu Rutsiro ushaka amakuru. Ye amakuru Rutsiro. Prime bari bemerewe kuri AS Kigali. Ubu bazamuye cyane. Rutsiro gutsinda Kiyovu ni inote 100,000 ubu ngubu ku mukino. Iki.